Tukomeje kwihanganisha inshuti n'umuryango wa Iva Buravan, dushime Burabyo Iva uko yabyiswe n'ababyeyi, wavutse ku itariki 27 Mata 1995, akatuvamo ku wa 17 Kanama 2022. None ku itariki 24 uko biteganyijwe agiye guba umuhango wa nyuma wo gusezera kuri Iva Buravan. Niyo mpamvu natwe turi hano angaha kuri morgue I Kanombe ku bitaro bya gisirikare, aho twaje gufata umubiri we ukaba uhita ujyanwa mu rugo iwabo uko biteganyijwe kugira ngo abo mu muryango we bamusezereho bwa nyuma. Ngira ngo kugenda mubibona ko ku mashusho ko byifashe ko abahanzi abo mu muryango we, inshuti n'abavandimwe bose batandukanye ababanye nawe bya hafi, muhanzi nka andi bumuntu ngira ngo muri kumubona cyane, n'ubundi wari inshuti ye magara hafi, ngira ngo muri kubona abavandimwe be n'ubundi mwagiye mubona yaba babashije kwitabira umugoroba wo guha icyubahiro Iva cyangwa se guha agaciro ubuzima bwe, ibyo yakoze ku isi, ngira ngo mwabonye ko abagize umuryango we nabo bari bahari, ni nabo muri kugenda mubona bamwe na bamwe mu mashusho y'aba bakuru be ndetse n'abandi banyamuryango be ba hafi. Twebwe rero dukomeje kubana namwe abadukurikiye kugira ngo tubafashe gukurikirana iby'uyu muhango wo gusezera umuvandimwe wacu Iva Buravan. Nyuma yo kuva ahangaha turerekeza mu Giporoso ahazwi nko kwa Rutayisire, ari naho hari bubere isengesho cyangwa se misa yo gusezera kuri Iva Buravan, ndetse kumusabira ku Mana kugira ngo ibindi nabyo murakomeza kugenda mubimenya uko turakomeza kugenda tubana namwe. Tubibutse ko Iva Buravan ya tuvuyemo kuwa gatatu tariki 17 z'ukwezi kwa 8 2022, aho yaguye mu Buhinde mu bitaro yari yagiye kwivurizamo, nyuma y'igihe kirekire yari amaze yivuriza mu Rwanda mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal, nk'uko byagiye bivugwa mu buhamya butandukanye bwatanzwe nabo mu muryango we mu mugoroba wo guha icyubahiro ubuzima bwa Iva Buravan. Ngira ngo nk'uko muri kugenda mubibona rero ku mashusho, murabona ko abantu bafite gukomera ku mitima, abantu barakomeye barihanganye, ariko ibyago n'ibyago turakomeza kwihanganisha uyu muryango, by'umwihariko abandi bantu babanye mu gisata cy'imyidagaduro cyane cyane kuko aribo barebwa ahanini n'amakuru natwe dutambutsa. Hanyuma wowe ushobora kuba uri mu rugo ukaba uvuga uti nanjye ndi bwitabire igikorwa cyangwa se ndi bujye werekeza umuvandimwe, amasaha n'aya ushobora kuba wakwitunganya niba wapanze kuza kugera aho ari busezererwe, ariho ari busomererwe misa ya nyuma yo kumusezera mu Giporoso, ushobora kugerayo ko amasaha n'aya. Amasaha n'aya ubwo natwe turakomeza kubana namwe, abo turi kumwe murakomeza kugenda mukurikira aho byifashe ko hano bimeze, ibindi ni hano turakomeza kugenda tubereka kandi uko biraba bimeze.
byose. Hanyuma rero reka mbabwire mukomeze kwihangana aho muherereye hose, ahariho hose mwihangane cyane. Iva Buravan tuvuyemo azize indwara ya kanseri y'impindura cyangwa se pankreya, ngira ngo nk'uko n'ubundi byakomeje kugenda bivugwa. Uyu nguyu rero wari umuhanzi witeguraga n'ubundi gushyira album ye hanze, yindi yitwa Twaje, yanakoze akanashyira hanze umwaka ushize, imaze kugenda imenyekana. Ngira ngo imwe mu ndirimbo zitazibagirana kuri iyi album inaherekeje uyu muvandimwe ni indirimbo Ni Yesu, indirimbo nziza cyane igaragaza ko Iva Buravan n'ubundi yari asanzwe ari wa muntu wize ikintu cyo gukorera Imana ndetse anagifite ku mutima. Ngira ngo ni umwihariko w'uyu muhanzi kuba wabona umuntu ukunda Imana byuzuye, ukunda igihugu byuzuye, ukunda abantu byuzuye. Ibyo byose ni umwihariko wa Iva Buravan, ariko wenda turizera ko abahanzi bagenzi be, inshuti n'abavandimwe, nk'uko bagiye babitanga mu buhamya, nabo bazusa ikivi cye. Reka rero dukomeze kwihanganisha mwese mudukurikiye, tubabwire tuti turakomeza kugenda tubana namwe umunsi ku munsi cyangwa se isaha ku isaha, uko ibintu bigenda bigenda byose murabikurikira ibikunda hano nta kabuza, murakomeza kugenda mubibona. Hanyuma rero nsoza ngira ngo biteganyijwe ko Iva Buravan aza gushyingurwa ku isaha y'isaa 8 nyuma y'uko haraba avuye gusomerwa misa saa 8 i Rusororo. Nta gihindutse kandi bikaba byasabwe n'abo mu muryango we ndetse n'ababishinzwe ko byaba byiza abaza gutabara bambaye imikara gusa kuva hasi kugera hejuru, nk'uko rero byifujwe. Byaba byiza niba wumva ufite uwo mutima wubahirije dress code cyangwa se imyambarire kugira ngo wisanishe n'abandi bose bari buze kuherekeza uyu muvandimwe. Reka rero njyewe mbabwire nti mukomeze mukurikire uko byifashe, ibindi turakomeza kuba turi kumwe hano nta kabuza.